Bahaye ikaze kuri Nibyo YouTube channel, amahoro y'Imana abe kuri mwebwe, ni byiza byinshi nibyo mbifuriza. Mu bice bitandukanye murimo abameze neza bikomeze bityo, abatameze neza kandi namwe mugire ugukomera, impinduka nziza zirabategereje. Ubuzima bwacu niko bumeze, bugira hazamuka n'ahamanuka, ruhije n'aho ibyishimo. Batameze neza rero izere ko ejo impinduka zizaza ari mwebwe zizaho kandi bigende neza. Njye ndi Joseph Tuyishimire, akaba ari njye tuzajya tubana mu biganiro binyuranye bizajya binyura kuri Nibyo YouTube channel. Bashimiye uyu mwanya wo kudukurikira, gukurikira ibyo dukora ndetse n'ibindi muzajya mudufashamo guhera ubu dutangiye kugeza ubwo urugendo rwacu ruzajya rwigira imbere, rugira byinshi rutuma duhuriraho. Nkomeza kubaha ikaze, iyi ni video yacu ya mbere, akaba ari video yo kubaha ikaze, kubabwira abo turi bo, kubabwira ndetse n'ibyo iyi channel yacu igiye kujya ibagezaho, intego yacu ndetse n'abo ibi biganiro bigenewe muri rusange. Abo turi bo rero, reka aribyo ntangiriraho. Nibyo YouTube channel ni umuyoboro unyuzwaho ibiganiro bikubiyemo iyobokamana ridafite idini cyangwa se itorero n'iri ngiri rishingiyeho, kandi ni ibiganiro bizajya byibanda ku mateka n'umuco, amateka y'igihugu cy'u Rwanda by'umwihariko ndetse n'umuco nyarwanda, ibiganiro bivuga ku rukundo n'ubuzima muri rusange, harimo uburezi ndetse n'ibindi bitandukanye tugenda duhura nabyo. Ntabwo kandi ibiganiro byacu bizajya biburamo udushya twabaye dutandukanye, yaba ibyabaye bidasanzwe, ibitangaje biri ku isi ya muntu bigenda biba umunsi ku munsi. Nibyo YouTube channel, ibiganiro izajya inyuzaho bizajya bikorwa mu rurimi rw'Ikinyarwanda hifashishijwe ubushakashatsi butandukanye, yaba ibitabo byanditswe bigasomwa ndetse n'ibiganiro twaganirijwe n'incabwenge n'abanyabumenyi ku ngingo runaka twateguye. Muri bya biganiro birimo iyobokamana, amateka n'umuco, urukundo n'ubuzima, hari abantu baba bahari b'incabwenge bafite ubumenyi bahugukiwe muri izo ngingo runaka twaba twateguye kuganiraho. Ibizajya binyuzwaho rero ni mu rurimi rw'Ikinyarwanda ariko hifashishijwe ubushakashatsi muri ubwo buryo. Uyu muyoboro kandi Nibyo YouTube channel wunganirwa n'izindi nkuta cyangwa se pages mu rurimi rw'Icyongereza, harimo Facebook, Twitter, Instagram. Ibi byose ni ukugira ngo bidufashe mu gukora imenyekanisha ry'ikiganiro gishya cyakozwe. Ari nayo mpamvu mbashishikariza kuba mwakurikira izo nkuta zacu. Kuri Facebook akaba ari MC Joseph Tuyishimire, kuri Twitter MC Joseph Tuyishimire, ndetse no kuri Instagram akaba ari Joseph Tuyishimire 01. Byiza cyane kandi ko mukomeza kudushyigikira ukanda subscribe ndetse ugakanda no ku kamenyetso k'inzogera kerekana yuko umunsi wa haba hari ikintu gishyashya cyaje kuri Nibyo YouTube channel, ikiganiro gishyashya, bitewe n'uko wumvishe ko ibyo tugiye kujya dukora bigufitiye umumaro kandi nawe ukaba hari icyo wadufasha kugira ngo dukomeze dutere imbere. Intego nyamukuru yacu, intego nyamukuru ya YouTube channel yacu ariyo yitwa Nibyo, ni ukugeza ku badukurikira ibiganiro binyuranye, kungurana ibitekerezo n'ubumenyi binyuze muri comments ndetse n'ubutumwa bwanyujijwe kuri za nkuta zitandukanye. Wakwibaza uti: "Se ibiganiro bizajya binyuzwa kuri Nibyo YouTube channel bigenewe bande?" Ibiganiro bizajya binyuzwa kuri Nibyo YouTube channel bigenewe abantu bose bumva ururimi rw'Ikinyarwanda, nta myaka runaka, ubasha kumva wese ururimi rw'Ikinyarwanda. Ntago bisaba ngo abe ari igitsina gabo cyangwa se ari igitsina gore, ntabwo bisaba kuba aherereye aha n'aha, asengera aha n'aha, ahubwo kuba yumva ururimi rw'Ikinyarwanda birahagije kandi anakunda ndetse anakurikira Nibyo YouTube channel. Reka nsoze video y'uyu munsi mbashimira kuko mukomeje kudukurikira mu butumwa butandukanye mwohereza, ndetse mbizeza yuko ibiganiro bizajya binyura ahangaha bizaba birimo ubumenyi ku ngingo namaze kubabwira zo hejuru, kandi ubusabe bwanyu buzajya bwubahirizwa kuko Nibyo YouTube channel ihari ku bwanjye, ihari ku bwanyu, kuri buri umwe icyo ashaka bitewe n'ingingo yateguwe akakibona kandi akakibona mu buryo bwizewe. Bibutse ko njye ndi Tuyishimire Joseph, tuzajya tubana mu biganiro bizajya binyuzwa kuri Nibyo YouTube channel. Mukomeze mukore subscribe kandi musangize n'abandi iby'iyi YouTube channel yacu yitwa Nibyo. Mukomeze kugira ibihe byiza mu bice bitandukanye muherereyemo, ibyo murimo gukora muhahe muronke. Nyagasani we utanga amahoro n'ubuzima akomeze abibahundagazeho, mugire ubuzima buzima.